wabyanga wabyemera. Muri Rwanda rwa Kagame netuvuga Meddy, jya wicara wige cyangwa se wicare ufata ikaramu. Nagiye nkora ubushakashatsi ku mbuga zigiye zitandukanye, nibwo ngiye kugarukaho muri uyu mwanya. Njyewe uri kumva kuri mikoro ni Tichampero, naho iyi ni Hakika Empire. Niba ari ubwa mbere tubanye muri ibi biganiro, ndagira ngo nkwibutse gukora subscribe ndetse ufungure inzogera, ndavuga gushyira akamenyetso kuri notification, kugira ngo nidusohora amakuru nk'aya ujye uhora uri uwa mbere mu kuyumva cyangwa se mu kuyatega amatwi. Ntago ndi butinde, munyemerere dutangirire anga kuri screen zanyu. Murabonaho abagabo batatu, ngira ngo ni Meddy ndetse na The Ben, ukishyiraho ugashyiraho na Israel Mbonyi. Mu Rwanda ni benshi bamaze kugenda abatwarwa n'ibihangano by'aba bahanzi, dore ko ari bamwe mu bahanzi muri uru Rwanda twavuga nk'aho twubakiyeho cyangwa se dushingiyeho. Nyuma y'ibyo rero, hari ubushakashatsi bwagiye bukorwa ngo bagende bagaragaza ese ninde waba uhiga abandi, ninde kizigenza muri bo. Baje kubona ibisubizo aribyo tugiye kugenda tuganiraho, ariko ndagira ngo siniharire ijambo njyenyine, ahubwo namwe muri comment muze kumpa ibitekerezo by'uko mwafashe ubu ubushakashatsi. Nati nabatindiye rero, ngira ngo nabatindiye ni akabazo ka tekinike kari kabayemo, muratwihanganira. Imyaka irindwi ishize mu byiciro byose by'imibereho y'Abanyarwanda hagaragaye iterambere ryo ku rwego rwo hejuru, ndetse by'umwihariko mu rubuga rw'imyidagaduro ntabwo twacikanywe, ahubwo natwe byatugezeho. Muri iyi myaka irindwi ikiguzi cya internet cyaragabanutse cyane mu Rwanda, umuvuduko wayo urushaho kwiyongera, abareba n'abumva ibihangano by'abahanzi barushaho kuba benshi cyangwa se barushaho kugenda biyongera. Mu rwego rwo kujyana n'ibigezweho, abahanzi bahinduye umuvuno, batangira gushyira imbaraga mu gukoresha imbuga nkoranyambaga kurushaho gukoresha uburyo bwari busanzwe bwifashisha bwifashishaga radio mu kugeza ibihangano ku Banyarwanda. Ubu ntabwo umuhanzi agipfa kohereza indirimbo kuri radio nk'uko byagendaga mbere, ahubwo radio nizo zifata inshingano yo gushaka indirimbo nshya zigezweho cyane cyane hifashishijwe interinete. Munyumve neza rero, ni muri urwo rwego twifuje kurebera hamwe indirimbo eshanu z'imyaka irindwi ishize. Muri iyi nkuru tukaza kwibanda ku mbuga nka YouTube na Spotify zikunze kwifashishwa n'abahanzi bo mu Rwanda ku bwinshi. Kwifashisha izi mbuga ebyiri ntabwo bisobanuye ko arizo gusa azifashishwa n'abahanzi, ahubwo uko arizo nuko arizo twahisemo cyangwa se nuko arizo twahisemo gukoresha mu bushakashatsi bw'iyi nkuru. Ku mwanya wa mbere turasanga indirimbo Sirowuri, niyo ifite views nyinshi. Sirowuri ni indirimbo ya Meddy iherutse guca agahigo ku kuba iya mbere y'umunyarwanda yagejeje kubayireba bagera kuri miliyoni ijana
ku rubuga rwa YouTube. Na narabivuze mu kiganiro cyabanje nagiye mbibabwira rwose mwagiye murushaho gusobanukirwa. Indirimbo Slowly ngira ngo Meddy ubwo yayisohoraga Abanyanigeria bayisamiye mu kirere baravuga bati ha hantu burya hari umuziki. Ntago ndi bukomeze kutinda. Indirimbo ya kabiri turayisanga ni ya Israel Mbonyi ikaba yitwa Ninasiri. Ninasiri ni ya Israel Mbonyi. Yasohotse mu mwaka wa 2023 kugeza ubwo kwakoraga inkuru cyangwa se twakoraga inkuru imaze kureba n'abasanga miliyoni 51 ku rubuga rwa YouTube. Twakomeje rero indirimbo ya gatatu ni indirimbo ya Meddy ikaba yitwa Dusuma. Dusuma iri kubarizwa ku mwanya wa mbere w'urutonde ku mwanya wa mbere w'urutonde yongeye kugaragara ku mwanya wa gatatu n'indirimbo ye yise Dusuma. Mbibutsa ko Meddy rwose ari we waje ku mwanya wa mbere. Iyi ndirimbo ikaba yarasohotse mu 2022 mu kwezi kwa Kanama. Kwagiye ntabwo turi bugende rwose dushyiramo za tamor. Indirimbo ya kane ni indirimbo bita Mayivau. Mayivau iri ku mwanya wa kane w'indirimbo zikunzwe bikomeye muri iki gihe cy'imyaka irindwi cyangwa se zanakunzwe dore ko zamaze no gusohoka zamaze kugera hanze. Indirimbo ya Mayivau imaze kureba n'abasaga miliyoni 36 ku rubuga rwa YouTube ndetse no mugiye kuri Spotify aho yarebwe na miliyoni 2. Ku mwanya wa gatanu hari Why cyangwa se indirimbo ya The Ben. Iyi ndirimbo The Ben yayikoranye na Diamond ubwo yari mu mwaka wa 2024 mu kwezi kwa Mutarama. Indirimbo yari imaze kurebwa n'abasanga miliyoni 21 ndetse ku rubuga rwa YouTube. Mugiye kuri Spotify imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 2. Ntabwo rero twashyiramo indirimbo zose zo mu Rwanda ahubwo izo nizo ndirimbo top 5 zakunzwe muri iyi myaka irindwi. Nibwo ubushobozi twakomeje kwegeranya tuza kubona ibyo bisubizo. Ngira ngo nimba wakunze ibiganiro byacu tera comment ndetse urarikire na bagenzi bawe binyuze muri share ndetse na subscription.